Nibuka uburyo Rayon Sport batubwira kuyivamo byari bibi cyane kurushaho. Ubu cette fois-ci noneho yaba igiye. Burundu. Jean Fidele aravuga nako Tadeyo nari nyiyoboye ku gatuza mpatana, baramutse barinze kudushakira igisubizo, sinzi ko nanjye icyo navunikiye naba nkibonye. Ngo bahise bavuga bati: "Twebwe igisubizo twakibona mutiriwe mudufasha, twebwe igisubizo nk'abagabo twakibona." Baravuga ati: "None niba mwakibona, tubahaye rugari, nimushaka igisubizo." Nizo nama mumaze iminsi mubona ziba ziterana. Ziterana. Bya bindi. Bari gushaka igisubizo. Bari gushaka igisubizo. Ni bimwe mu Kinyarwanda ngo wa mwenda wanduye bagenda bakawufurira mu gikari. gikari. Muri cuisine interne. Bikabera mu Ngira ngo muryango n'ikimenyimenyi mwabonye ko meeting abandi baganirizwa nyuma, babwirwa kuri telefone, ariko ni ibiganiro byitwa tête-à-tête, abantu barimo barahura, ni Muvunyi na Tadeyo. Ariko ni nabo bakwiriye Urimo urabyumva? guhura. Ni nabo bakwiriye guhura. Bya bindi byo kuvuga ngo ba bantu Kanaka arazana badushagaye na ngo kanaka. bakungirije ibyo, baravuga bati: "Ubwinshi bw'abantu nibwo buyobya ibintu." Aba bagabo bahisemo kuganira tête-à-tête, avuga ati: "Mpagarariye uru rwego, nawe uhagarariye uru rwego. Izi nzego zashyizweho muri assemblée générale, zatowe. RGB ibyo yatubwiye gukosora ntabwo yavuze, nta rwego yigeze yirukana. Reka tuve mu bindi by'amategeko, ninde wagomba kuyakosora, ninde wagomba kuyakosoza, twemere ko amategeko arimo arakorwaho na bwana Jules Karangwa ku kiganiro, nyuma yo kugirwa inama na FERWAFA, nyuma yo kumenya ko ari umunyamategeko n'ubundi professional, ariko kandi akaba afite n'ubumenyi ku mupira." Ariko se hagati aho, mu gihe bakiri kubikoraho aba expert mu by'amategeko, by'amategeko. twebwe turishakamo Twebwe ibisubizo. turishakamo ibisubizo Eh? gute rero? Yego. Aho ni naho Aho ugiye rero niho ngeze. yavuye amafaranga. Urumva niho amafaranga yavuye. Uwo bita Muvunyi na Tadeo baravuga ati: "Ibyo kwitana ba mwana tubireke, tulistinga ibibazo biri muri Rayon Sport, tubishakire igisubizo." Ibyo ngo ni Tadeyo wabikoze nyine, urumva nk'umuyobozi Yego. yabimugejejeho ibibazo ari Yaramubwira ati: "Igihe ibibazo mfite Ni ibi. Noneho amubwira n'ibyo bari nabo ku giti cyabo bari gukemura. Aravuga ati: "Iby'umushahara byo rwose kwa 10 Byarakemutse. ntugire ikibazo." Umva rero Ati muri musobanure. iki cyumweru Aya mafaranga biracamo. yavuye. Uvuga ngo uwo bita Muvunyi yaravuze ati: "Urabizi ko Rayon Sport ari abantu. Kugira ngo dukemure ibibazo dufite by'amafaranga, tuzakenera abantu, kandi nitujya gukenera abantu bizongera bitwara indi process y'igihe kirekire, tubure raporo dutanga yo kugaragaza ko turimo turashaka ibisubizo." Jean nako bwana Tadeyo, ni iki ufite nona? Ni icyo ufite, nanjye menye Nanjye aho menye mpera. aho mpera. Tadeyo aramubwira ati: "Nta bwiru burimo, si amafaranga yanjye nshaka ko azankiza n'abana banjye. Amafaranga 100,000 by'amadolari Rayon Sport yahawe kubera kwitabira imikino ya Confederation yageze kuri konti, 100,000 by'amadolari, dukemuza ibibazo by'imishahara n'ibindi bindi birebana na ekipe na logistique. Dusigaranye miliyoni 62 z'amafaranga y'u Rwanda kuri konti." Aho turimo neza cyane. Miliyoni 62 z'amafaranga y'u Rwanda kuri konti. Ati: "Aya mafaranga, bwana Muvunyi, icyo nayateganyirizaga, nagombaga kuyahembamo ukwezi kwa 10 kugira ngo ikipe yongere igaruke muri Isubire mu shampiyona kibuga. itere." Muvunyi aramubwira ati: "Rero Rayon Sport uyu munsi ikibazo dufite kinaremereye, ni aba bantu batureze Ibihano. kandi ibihano bigomba kuvamo kare. Reka icy'umushahara tugishakira igisubizo ku ruhande. Kibe kigiye ku Izi ruhande. miliyoni 62 tuzikemuza aya madosiye aturi imbere." Izo dosiye ni izihe Izo rero? dosiye rero ni izihe? Bafashe muri miliyoni 62, bakuramo 22,500, babyishyura Robert. Robert. Shyira mu manyarwanda kugira ngo tubihuze na za zindi Urimo tumenya Hafi hasigaye. 32. Mugende mukuba mukuba 1450. Hafi 32. 1450 we. Rose rero. Samiri, fata calculatrice. Ah, no, uwuhe iryo cyo ni hafi 32. Muri Magic Urumva Line Up kuvunja amafaranga twabigeneye 32 732 n'amafaranga 997. Urumva ni Ari kimwe cya 32. kabiri Yego. cya 62. Basigaranye miliyoni mirongo ingahe? 30. 30. Yego. Kuramo 5000 Bya Jaro. Bya Oya, bitatu bya bitatu Chelsea. bya Chelsea Bya Chelsea. na bibiri bya. Oya, na bitatu Na n'ubundi bitatu bya Rotifi. Bya Rotifi Azuzi. Yego. Ubwo ni 6. Kuramo 6. Ihita ukuba na cya cyangahe? Ku cyangahe? Icyane na 50. Cyane. Aha. Ni 8,729,945. Miliyoni 8. Ubwo 40 ziragiye. 40. Hasigaye 20. Hasigaye 20. Uyu munsi ku wa gatatu none Adulayi Jaro arahabwa 7,000 by'amadolari yaregeye Rayon Sport. Muvunyi Ubwo ni yarayemeye. hafi 9. Mu nama ya mbere. Mu nama ya mbere. Muvunyi yaravuze Ni ati iziri gukorwa muri Bene. Muvunyi yaravuze ati ngewe nk'umuntu wagize uruhare mu kuzana na agent Karenzi, urumva ngewe Wakara, ngewe aya Jaro muzayambaze. 7. Nzayishyura. 10,182,000. Yego. Muribuka ntabwo nciye mu ijambo, turi kuvuga tuti hano Tade yaratubwiye ati hari umwe mu bayobozi Cyane. Ati hari umuntu. Axel ahita avuga ati n'ubundi abagura mwijya kureba. Urumva? Arabyemeye, azayishyura. So icyo rero banzuye ni iki? Izi miliyoni 62. Hasigaye 20. Hasigaye 20. 20 ziravamo aya Adulayi Jaro, kubera ko ntabwo Muvunyi yahise ayatanga direct. Yavuze ati mukuremo aya Adulayi Jaro. Ubwo basigaranye nk'icyenda. Impamvu rero iyi bafashe umwanzuro wo kubanza ibi ngibi byihutirwa ni ukubera ko baravuga bati ibi bintu si ukuzimya buji, abantu baratureze, ntabwo ari tiktak. Amahirwe bafite ni uko Robertinho na Adulayi Jaro bahuje manager, kandi manager wabo ni Umunyarwanda, ni Karenzi. Wakara. Karenzi. Ni Karenzi. Urimo urabyumva? Baravuga bati turishyura, niturangiza tubwire Karenzi yandike Notification. ibaruwa ayohereze muri FIFA, Muri FIFA. ababwira ati twebwe Rayon Sport Nta kibazo everything dufitanye. sorted out. Baravuga bati turi tariki 17 z'ukwezi kwa 11. 19 ubu uyu munsi. Uyu munsi, Bo bakora iriya gahunda. Uyu munsi Ejo hashize 19. 18, 18. Yego. Ati turi tariki 18 z'ukwezi kwa 11, reka tubare ko ntabwo ukwezi kwashira muri FIFA bataradusubiza ko babonye igisubizo cyacu. Bivuga ngo twifunguriye amayira yo mu kwezi kwa mbere ko kuba twakora Kujya ku retouche, isoko. tukagura abakinnyi. Hanyuma rero dore umwanzuro wundi ahantu rero baravuga bati ya mishahara Irava ko he? tuyikozeho irava he? Rayon Sport ugiye kureba payroll yayo mu nama Tadeyo n'itangazamakuru mu Hagiye minsi tubwira itambutse. 40. Oya, ntabwo zigera. Zari hagati. Baragabanyije. Bagiye bagabanya hagati ya miliyoni 33 na 35. Yego. Ubwo dufatire kuri 35. Hanyuma rero 35 rwose. Bavuze bati ahari abagabo ntihapfa abandi. Guhera none, guhera uyu munsi ku wa gatatu, Tadeyo arabahamagara abantu bose bamufasha. Fundraising, Nagakunze. fundraising. Fundraising. Oya Tade, ni ukuvuga ngo bavuze ngo Tadeyo. Tade, ufite abantu bari mu Ufite ruhande abantu bari mu ruhande rwawe. rwawe babagwizatunga, bafite amafaranga, bari tayari gutanga ibyishimo muri Rayon Sport. Muvunyi. Bahamagare Muvunyi. Baramubwira bati nawe gukora contact z'abantu bari ku ruhande rwawe bose bafite amafaranga, bajya badufasha muri fundraising. Matici na Claude. Matici na Claude Abafana na murabafite. Dr Norbert, mwegeranye ubushobozi. Ku wa gatatu w'icyumweru gitaha, ndebera, azaba tariki makumyabiri na zingahe? N'6. Azaba ari n'6, kuko aya match ya APR niyo mise nireferaho. Azaba ari n'6. N'6, tariki 23 z'ukwa 11, Muvunyi aherekejwe n'abantu bose bari ku ruhande rwe bafite amafaranga kandi biteguye gufasha Rayon Sport Bakoze gukemura mu ibibazo. mufuka wabo. Umugabo bita Tadeyo n'abandi bagabo bamwungirije bari kumwe nawe, bamwumva banamwemera n'amafaranga biteguye gufasha Rayon Sport. Dr Norbert na Matici na Claude. Na Claude. Na Abdul Karim. Na Abdul Karim n'abagabo bose bari tayari muri za fan club gutanga ubushobozi bwabo, bazahura mu nama izaba ku wa gatatu masaha y'umugoroba, bagamije gukusanya amafaranga yo guhemba ukwezi kwa 10 no kongera gutuma Rayon Sport igira départ, kongeraho ibizaba byakusanyijwe kuri match bafitanye na AS Kigali ku cyumweru. Rayon Sport izahura mu nama ya fundraising yo gukemura ibindi bibazo biri interne birimo n'imishahara, murabyumva? Hanyuma icyo bita départ yo kongera kuganira ninde uyobora ninde utayobora, barategereza mu kwezi kwa mbere amategeko asohoke. Urumva, urwego rw'ubundi rwari rushinzwe gukurikirana amategeko rwari rugizwe n'abantu batandatu. Urwego rushinzwe gukurikirana uko amategeko arimo arandikwa kandi atabogamye ku ruhande urwo ari rwo rwose ni abantu batandatu. Uruhande rwa board. Ruhagarariwe na Bwana Munyakazi Sadat ndetse na Murenzi Abdallah. Meya. Urwego rwa executive ruhagarariwe na Perezida Tadeyo na Visi Perezida Prosper. Urwego rw'abafana ruhagarariwe na Dr Norbert n'umudamu bita Gogo Mado, sorry, Mado. Mado. Ni abo bantu batandatu bari bube bari mu kazi ko gukomeza gukorana na Jire Gukurikirana. umunsi ku wundi ku inozwa ry'amategeko. Ase aho hantu ugiye kongeraho se, twabanje tukibutsa abantu ko bagomba gusaba fagitire ya Za IBM. EBM. Njyewe ni ukubahereza amakuru tunaha. Urakoze cyane. Hey. Electronic.